ibyaye cyangwa ibyaye bashoje rwose kure mimi migozi yo gusimbuka ngo na migozi no gukururana ni byo rat iyo migozi yo gusimbuka ni bwo gusimbuka no gusimbuka cyakora abdomino ibyaye ikomere barayigira cyane migozi yo gusimbuka yawe none se mu kiyovora ubonayo Ni wa Odibo Godwin akomeje gutangaza barimo kureba imyitozo ya APR Football Club. Ntabwo ikibuga arakijyamo rero ni dasinga bye nk'amashaka. Urumva? Ariko mu myitozo ari hejuru ya Johnson. Abari hafi bamubona. Johnson ngo arakomeje. Akazi utwa ba. Johnson nawe ngo ni agatangaza. Johnson ngo arakomeye cyane. Johnson nzi wawe w'umunya Nigeria wafanaga kuba nimo kumukemanga. Ayi kangwa arakomeye byihorere. Ngo ni ukomeye cyane urabivuga wabajije ndeze nabajije jato kurusha amashaka ya kera we nabajije jato arambwira ati ni gikomeye ujye wicara hariya ureke kubeshya umuguzi wose akaba rero ikipe ya APR abo rwose bose bakomeje imyitozo bitegura uno mukino akaba rero kuri gahunda yabo ubu ngubu nyuma yuko bamezeye Super Coupe Ferwafa bagiye ko ibaruwa dushatswa na Itereka yamaze kubabwira igihe bazakina Super Coupe na Police ku itariki 10 nuko ikipe ya APR Football Club tariki ya mbere yego zabari kuwa kane irafata indege ije mu gihugu cya Tanzania Dar es Salaam utarajya kure urajyana nayo cyangwa ntujyayo nibyo numbimbaze nona oya ndashaka kwikubaza nariko surambaza iki urajyayo cyangwa ntago njyayo birashoka cyane ntabwo bishoka 50-50 uramutse oya wanajyayo kandi nanajyayo wizute wenda nabyuka hano kazi bakane oya uzingiye kuvugana n'ikintu ubuyobozi urajyayo cyangwa ntujyayo ugiye utsinga njyayo arakavari nka match reka zagukonfirime byatunganye cyangwa se urugendo naruteguye nabivuga bakabyica Ujojo abanzi bakahita babwitambika murabizi wowe. Abanzi nzi ko bakanuye. Abakurwanya bafite abanzi bahora bakanuye. Bati bya bintu rero ni dasa bakasa ni mutangaza ajye ubimubwira. Ukagenda gahimba ikinyoma. Tiburya baseka selebrira mu mutima. Baseka selebrira mu mutima bwa tiburya. Rero wa mugani rero ni dasa ibyo by'indege naba biretse tuzabigarukaho kuwa kane. Kuwa kane nibwo ifata rutse. Kuwa gatanu. Urumva eh ariko nibyo rero mutanzaje abantu bakavuga ibyo nubwo twavuga gatuganira ko aba bakinya peri yarabashimye arasinye kuri application bariho arasinye nuko batarajya kuri application cyangwa se agaragara ariko nuwa bodo ngo arakomeye cyane mutanzaje Johnson nuwa bodo ntago arimo kwigaragaza ariko myitozo cyane urumva akaba ariko witwa bawe arimo agenda confirma rwose amine ba ngo aracenga cyane rwose ebana umupira wo uri ku kirenge cye urumva iyi APR Football Club ntabwo igenda ifite mu match amikare n'imwe kuko umutoza yashatse kubanza kongera kubazamura urwego no kuzamura abakinnyi bashya fizike yabo cyane cyane yibanze kuri Lamptey suba fizike ntizamukira mu kibuga oya fizike buryo bafite uburyo bayizamura bitewe n'ibipimo bya GPS Ni ari urwego ugeraho ni GPS nawe mwagize igikangisho ari gemayo. Icyuma cy'abazungu niko uziko bijyanye bijyanye n'imyitozo bagupimye bashaka kuvuga ati urakina iminota 20. None ndazaba nta bya byacyo bijyanye gahitira abakinnyi mu kibuga kajya mu mupira ugezweho. Uze mpamvu igikangisho. Urabyo kwa mutozo wa Peri wa wundi twemere twese. None se niyabikoze. Ninde? Be Benklau. None se yaragiye nyuma y'abandi ntago bamenye kubikoresha barabikoreshaga ko wabonaga se ariko icyo gihe icyo gihe abikoresha turemeranya ko yagiye oya Leonidas we yaragiye bazana umutoza utakoresha ibya fizike reka tubivugishe ukuri reka tureke kureka kujya kuryarya nuwizi bazanye umutoza wungirije witwa nde ugiye vubeje ubundi wagikoranaga na Nabili muzase Jimaridine Oya, muri Argentine yabikoresheje ariko nyuma ubona ko ahise agenda sibyo nuzi ko ahise acamo nawe akagenda niyo mpamvu nakubwira urumva uriya muri Argentine yabikoresheje Pablo niyo wabigira urumva
arabikoresha byinana neza nawe ariko undi wakurikiyeho yaje ari umutoza wungirije utabikoresha nyine wa fizika wandi yari agiye adiri mu gihe ayagomba gushaka undi ntabwo ugeze amushaka ahubwo yahise azana uriya Ben Musa sibyo na Ben Musa ntabyo yari azi gukoresha urumva undi waje abizi kubikoresha ni uyu nguyu witabye Imana Zerani ariko Zerani abatoza bakabyanga bakamubwira ati ibyo bijyana hirya Thierry Froger ubwo ntabwo abyemera byahatari ntabwo abyemeraga ubwo Thierry Froger umutoza watoje muri imyaka afite ibyo byiteka bya tekinoloji arabifite ariko wabiri yambwira ati cyane ntabwo gucunga agapira yaryamubwira ati bya fizike ubugirisha arahari urakoresha ibyo kintu urakeneye uya none sindagubira ngo bageze bamubwira ati uri imwe mugenzi wawe akazi kandi urabizi ko twabivuganye baramubwira ati akazi yaziwe ka fizike uri uyu nguyu wungije ubikoresha kandi wari uwa fizika wabyize cyangwa byarapfuye oya byari bihari ahubwo uyu nguyu yaraje arababwira ngo tekinoloji yabyo kuko icyo rero nidasa kubaza ni gute umutoza w'umunyaburayi nka Thierry Froger yabatanze iyo tekinoloji ibikoresho byari bihari Faustin nta bantu muri apera ubizi babaze Thierry Froger ntiyabikundaga Thierry Froger yagiraga imyitozo cyangwa tukagendera kuri icyo cyari rero nidasa cyo kuba ati n'ubundi muri Afurika kuko turi abamateri n'ubundi ntacyo bimaze oya muzungu ariko uzi akabareba akavuga ati ariko ibyo bikoresho ibyo bikoresho ntabwo bya buri cyo bimaze giye kutazi kubikoresha harabo batazi kubikoresha ariko nawe Zerani yari abizi ariko undi mutoza ntiyabikundaga na n'ubu none se uyu nguyu aza ntiyahise abwira uyu mwene data mwataka wa Froger wabanzaga mu kibuga aturi hasi bitime yawe imeze gute vita yarangije ahise ayimuzamurira wabonye muri nuza atarakoraga pressing yajyaga gukorera pressing kwanduza all ni all cyo twakwemera nkuma bira byuma bifite bibi cyangwa se bibura rirakorana banga biba bifite akamaro kuko ni ibipimo rero tumukinya ahagaze gutya ndamuzamura ngende kuri icyo mvuga ariko byagira akamaro byagira bijyana none n'umutoza w'umuhanga muri ibyo bintu none za nyina uyu nguyu niyo mpamvu nangira kuko none se Leonida uvuge we Pablo ni wazaga wari wanalizaga Pablo oya witwaga oya twese turi hano koko urumva n'umwibuka umwe teka mutwe baje bakabesha atazi kwaneza video wari ufite imisatsi nk'iy'abagore niyo mpamvu na n'uyu urumva uriya mutoza wa pera abantu bose n'udapfa na pera dogiteri abantu bose baramwemera Faustin sinzi niba umwibuka uwo muri bya bi ya pera yari ataka igakugiga Yagiraga amahane nawe n'uzi ko yajyaga abwira abayobozi ati by'umupira mubize murangandize none se nyine none se abaye se ashaka kugira ngo abaza mu nama gahita yifatira inzira akigendera ati muvugane n'umutoza wanyu mwazanye ngeze mu wambaza iki urumva yes akaba rero urumva uyu nguyu wa fizike babwo watubwiraga ku bakinyi bamwe fizike itarajya ku rwego rugaragara cyane cyane uyu Johnson nyine akubwiraga nabandi bashaje nyuma barimo aho nidaze se yadukandagiye utwavuga ngo kiragenda yego ni iki kimye yo bamutangaza yego ni bagishaka ngo nakugitaza mwe nanu ariko bari ko bari ko ahubwo nawe mpamvu uri kumuvuga nayimenye Tora mubona mu kibuga arekije bitoroshye n'umwe ya toroshye yajyana ay sayizimya yari toroshize n'ikibazo nakibonye kiri kumwe n'uwo muvandimwe gusa umukinyi witwa Jean Elene Ishimwe naratangira imyitozo we yabwiye ati mwe muretse ibyo bintu byanjye yo kunzana kuri bench rekarekere ubonawe ni ugiye kutubwira koko none zari yajyayo kandi barambwiye ati yavuye kuri imyitozo dipo nawe ukavuga ngo ariko mutangazaje unibutsa abakunzi ba pere kuyu munsi saa mbiri azamikina na Wydad Casablanca baze kuyitegereza saa mbiri ntabwo tuba umunsi uyu muhane data arakora ndaba ngiye kuyireba ibyo ni ukora kazi tugafanye kuri mikoro akaba aperi banza utubwire mbere nta gakipe watubwiye bari gukina muri nuka niyo tuwarega baranganyije baranganyije ibitego bibiri kuri bibiri twayazamu nyamara abantu barayitsinda baranganyije bibiri iyo ariko ngo ikinyakorombiya cyawe gikabiza ikinyakorombiya cyaragurukaga muri ako gakino bikurikirane neza Kinyakorombiya cyawe nta kikirimo nakurebere kuri social media cyayazo niyo cyangwa ahubwo match yakinnye mbere yuko bajya aho ngaho muri Tanzania yatsinzemo ibitego
ako nabyo bya penalty cyari cyatsenze. Oya no muri byo bibiri ngo arimo iki iyi APR Football Club irahaguruka nyine ngo twakuriraga kwa kuri wa kane nibwo izahaguruka I Kigali yerekeza I Dar es Salaam igomba kugaruka nyuma itariki enye igave I Dar es Salaam yagera hano mu rukerero rwo kwa tarikisha eshanu nkuko yubushize baje bakaba ari go bazaba bageze I Kigali bahite bakomeza imyitozo bitegura igikombe cya Super Coupe. Nyuma yaho Super Coupe nirangira ishobora kongera gufata indege kigire Dar es Salaam ikaba ari yiritegereje match bari abawinga ni badakora ikintu ni badakora ikinyuranyo zaba ari ikibazo niba winga nibo bategerejwemo amakiriro umwataka Odibo uyu mwataka ntawe niba abandi twarababonye niba Mamadusi Mamadusi na namba 1 Bidia biwinga rero Odibo na Nwadip na Nwabodo nibo bantu bategerejemo bona ngo hari ikinyuranyo muri bukore Wamanya koroma vugaga ni Navalo. E cha Navalo. Jesus Navalo Franklin. The Jesus. E chongi. Berdugo. Berdugo Navalo. Umusagutengu. Ukabije kubi na nazamukireba ariko yabatorega ziko ari yagukura Romeo undi warwamagara yabatorega nayo ni nakigenda nayo ari giye kugura Romeo nuza wa yabanganyije kimwe kimwe nabaki si kimwe kimwe ni kimwe kimwe Foster cyatsinwe n'uwitwa Saduni kuhande rwa Simba bazamu nde kwazamu nyine Icyo nacyo ni kindi gishya se. Ariko bakiri bose niko bakaza. Cyo kone nta kibazira. Mu cyatsi na ninde? Cyatsinwe n'uwitwa Swaduni. Uko nta namubazira. We kanga bakunze ba EP. Ya, bamubwire se abakiri bari babanjemo kugira yumve abakinyi be. Barimo Mohamed Mustafa, umunyezamu. Harimo Nathan Chilambo. Arimo Pascal Musindo, Abdallah Kelly, Yoro Diaby, Adolphe Mutasingwa, Idinado, James Akaminko. James Akaminko sumwe muri reyo. Nasosa D Frank TC Nawe munyakurombe yawe yagiye amasimboye. Ibangabo bagiye baza nyine nyuma ariko urumva ko babaye. Ariko baruhutse. Ariko cheke Diabate wa wakangaga dore yarari. Fei Toto se yarakinye. Yarakari kuri bench. Abakinye imyaka aka nta. Babangara bari kuri bench. Abo barabanza mu uyu munsi. Bari barabitse. Batinyaga ibyo yarako bareba. Cyane n'abatorege ukabanza mu byo bikinye bikomeye byo by'aba Ipe wari wayisuzuguye. Ba Pascal Musindo s'abanyatanzania baho ngaho. Ba Frank ati yese sibazima. Sakinari ya gatatu Foste. Uwe ajiye monyine gakije. Uwitwa Nason Saduni watsinze igitego simuzima. Top pop pop yakaraka. Ramwe meno biso. Uwe ni muto. Nka ka Jesus. Nka ka Jesus. Uwitwa Idina Doni waje gadukubitana ibitego muri za Sekafa ntago mwibwo. Uwo ngo nta ibikinyi birakina uyu munsi. Uwitwa Yolo Diaby. Uwe mbese wa uri baguze muri ntuza yakinye. Ende. Uwo muri US muri Samach. Samachi yigeza kintu rekareka ibyo nibikinyi biraza witwa Sidibe yagaragemo witwa Sira yigeza kintu witwa Tepsi ega na utangiye gukangara na rekareka na ngara na nge na nge ni witwa Blanco ya byo ntago yeye ni witwa Rusajo abo ni wako abo barakina mu munsi Rusajo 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 ariko no anakina n'iki pege y'u Tanzania abo barakina uyu munsi okay So go nibyo ngibyo.